Turongeye turabasuhuje, inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza nk'uko duhora tubibifuriza, kandi dukomeze kubifuriza umwaka mushya muhire wa 2025. Iyi rero ni kampani yanyu Nzuri Business Group Limited, idahwema kubagezaho imitungo itimukanwa igurishwa, ikodeshwa, ari nako kandi tubasha kumanaginga imitungo yanyu itimukanwa, tukabafasha kuyibyaza umusaruro, tubaha abakiriya bayikodesha. Si ibyo gusa rero, kubera ko tubasha kububakira amazu meza nk'aya ngaya agezweho, ari nako tubashakira ibyangombwa byo kubaka ndetse no kuvugurura. Nk'uko rero muri kubibona ku mashusho, turi kubereka inzu nziza cyane. Ni inzu y'akataraboneka ya kadasitire ikiri nshyashya, ni inzu nshyashya kabisa, yubatse neza mu buryo bugezweho. Muragenda mubona amashusho yose y'uburyo yagiye yubakwa, hagiye harimo amashusho agaragaza uburyo yubakishije amatafari ahiye, byose byose kugira ngo mushire impungenge abantu bagiye batubwira bati ziriya nzu ziba zubatswe n'iki n'iki. Aho bizajya bishoboka tuzajya tugerageza kubereka n'amashusho y'inzu uburyo yagiye ikurikiranwa mu myubakire yayo, cyane yuko inyinshi tuba twaragiye tuzubaka rwose. Nk'uko rero muri kubibona ku mashusho yanyu, iyi nzu murabona ko ari nziza kandi ari nshyashya. Ni inzu iri hano mu mujyi wa Kigali rwagati, mu karere ka Kicukiro, mu murenge wa Niboyi, n'ubundi ahazwi nka Niboyi. Akaba ari inzu ifite ibyumba bine binini cyane byo kuryamamo, douche na toilette eshatu, salon, salle à manger ndetse na cuisine. Si ibyo gusa, kubera ko ifite annexe yo hanze, twavuga igizwe n'icyumba twakwita icy'umukozi cyangwa se undi muntu, ikagira igikoni cyo hanze na douche na toilette byo hanze. Si ibyo gusa rero, kubera ko ifite na parking ihagije, ndetse ikagira na jardin ihagije, ari nako kandi ifite n'akandi kantu k'agaterasi gasakaye kameze nk'akabingaro ko kwicaramo. Iyi nzu rero ikaba iri kuri kaburimbo kandi rwose hano nyine Kicukiro Niboyi, muri karitsiye nziza cyane y'agatangaza. Muzi yuko ari karitsiye iri hafi y'ibintu byose kandi karitsiye nziza yihagazeho ihenze, ariko iyi nzu ntabwo ihenze mu by'ukuri ugereranyije n'aho ibikoresho by'ubwubatsi bigeze, ugereranyije n'aho ibibanza bigeze. Iyi nzu irashaka amafaranga make cyane cyane yuko iri no mu kibanza kinini kiruta bino tumenyereye bya metero kare 300. Iyi nzu rero ntigucike, kuko iragurishwa amafaranga atari menshi. Ni abamaramatsiko. Iyi nzu ifite ibyumba bine nk'uko nabivuze, douche na toilette eshatu, salon, salle à manger, cuisine ndetse na stock, ikagira parking nziza cyane na jardin ya parking, imodoka idashobora kwicwa n'izuba ngo rikwangirize irangi. Iyi nzu ndagira nkumenyeshe yuko ishaka miliyoni 150 z'amafaranga y'u Rwanda kandi ziri négociable. Miliyoni 150 ziganirwaho, iyi nzu yabasha kuba iyawe ku giciro cy'amafaranga make cyane, miliyoni 150. Ni karibu cyane rero iwacu muri Nzuri Business Group Limited, umukiriya ni umwami. Reka twongere kubibutsa gukanda subscribe. Kanda subscribe wowe utarabikora, ukore ku kazogera, ukore share, inshuti n'abavandimwe bose tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Ubwo rero wakunze iyi nzu cyangwa n'izindi serivisi zacu dutanga, kubaka, gushaka ibyangombwa ndetse no kumanaginga imitungo yanyu twabafasha kuyibyaza umusaruro, ushobora kuduhamagara kuri nimero zacu mumaze kumenyera, arizo 0788486797, cyangwa se 078113300123. Si ibyo gusa rero, ushobora no kudusanga ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu: Instagram, Facebook page, Twitter cyangwa se X, hose hose twitwa Nzuri Market. Sura kandi website yacu ya www.nzuri.rw, hanyuma noneho ugenda ureba imitungo yose tugenda tuguterekeraho, ibintu byose bigiye biriho, aho ushobora kugura cyangwa ukagurisha wivuganiye n'ugurisha cyangwa se n'umukiriya direct bitiriwe bitunyuraho. Nta handi rero, ni kuri www.nzuri.rw. Ni karibu cyane rero iwacu muri Nzuri Business Group Limited, umukiriya ni umwami. Komeza ukande subscribe, ukore cyangwa se s'abonner mu rurimi rw'Igifaransa, ukande ku kazogera, ukore share, hose hose nyine tubane umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Ciao ciao. Ni karibu cyane iwacu muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami. Mukomeze kuryoherwa n'ibiruhuko by'iminsi mikuru ya Noheli n'Ubunani. Turabakunda cyane.